Grazie a tutti, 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 abantu bagira ikibazo cyo kuba bajya gukora siporo ariko none inkuru bari buhehe bari butangirehe imyitozo y'abantu basanzwe bakora siporo ugasanga bari kuyivangavanga noneho mu gitondo cyangwa se umunsi ukurikiyeho ugasanga imitsi yabo cyangwa se inyama zabo icyo bintu icyo twita imikaya iri kubanza kubera ko siporo bakoze agenda zivangavanga umenye ngo siporo z'umutangizi ni izihe siporo z'umuntu usanzwe ukora siporo ze ni izihe so muri aka kanya rero tugiye gukora siporo zisaba tanzi umuntu uri gutangira gukora siporo cyangwa se umuntu umaze igihe kinini akaba yaragiye yarasanzwe akora siporo ariko akaba amaze igihe kinini adakora siporo ariko akaba yaravuze ati reka nongere gukora siporo kubera ko siporo murabizi mu buzima bwiza siporo zituma umererwa neza siporo zigabanya siteresi siporo zigabanya umunaniro so waba umuntu ushaka gukora siporo aravuga ati ndahenage so aka kanya rero tugiye kubereka siporo ushobora gukora aho waba uri hose kandi akarusho kuri izi siporo tugiye gukora nubwo nta gikoresho na kimwe turi bwifashishe bwifashishije umubiri wacu wonyine so nabatumiye urarambura amaboko yawe nurangiza amaguru yawe uyatandukanye nurangiza urazamura amaboko yawe hejuru wongere kuyamanura hasi urabikora inshuro icumi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi nurangiza amaguru yawe urayegeraga noneho ukuguru kwawe kumwe kw'iburyo ukuzamure ujya inyuma rimwe gahoro rwose kabiri gatatu ibiro bye ntabwo biba byemerewe gusimbuka
Ya sé que tengo carrera en el proyecto tomado un poco, o así, o a mi papá, dice algo, y checa, o sea, no sé si me invitan, ¿no? De verdad, yo creo que a la hija, como mi mamá, se esforzó, y quizás, a lo mejor, a la hija, a la cosa, mi mamá, en esa, que no me va a ir, yo, y dice, a la hija, y dice, no, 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 Nem com toda a sua, eu caço uma crena. Ok?
Thank you so much. I appreciate it. See you.